Ni makuru ya entertainment nkuko bisanzwe amakuru ya entertainment rero yo agenda avugwa ntashya no ryacitse umurizo gusa harimo byinshi biri kugenda bivugwa wagenda umenya ubundi ukamenya ngo ese iyisama ndasohokera ye ni nzaririsi aho zarisi rero tugenda twakunyuriramo ndetse n'amashows menshi wakomeza kugenda ujyamo ubundi ukabasha kugenda urya isi aho uri hose yaba mu Rwanda ndetse no muri diaspora hose uraza kugenda tuhagera ahantu kuhandi. Reka tukubwire ko rero bya bindi wa muraperi yagiye aririmba ngo Knowless na Kerema bari mu mabizu n'iki n'iki murabizi ibintu muraperi yagiye aririmba bita Green Person cyangwa se Green P Petit Frère wa The Benny rero hari byinshi biri kugenda bivugwa kuri Knowless na Kerema abenshi bagiye bavuga bati ese ko byagiye bivugwa ko badafitanye umubano mwiza bimeze bite umubano mubi rero hagati ya Knowless na Kerema zagenda mbibagezaho mu nkuru igiye irambuye reka nkubwire ibintu by'amateka mutari muzi The Benny agiye kuba yakorera hariya muri mu mujyi wa Whistler cyangwa se muri Sweden. Sasa lero twihuse cyane reka dute tunyaruka rero tuvuge tuti uyu nguyu witwa nyuma yuko bwiza kucakanti nasomanya ni girls senior 2 sinako senior 1 anga rero umugore witwa Judith muramuzi mwese bamwita Judith niyo Niyonsenga ni niyonsenga rero ni umugore wa Safi Madiba akarero ari umwe mu bantu rero bakomeje kugenda agaragara kuri izimbuga nkoranyambaga aho nawe ari kugenda agaragara asomana n'undi mujama wi bouncer cyane aho rero ari gukomeza kugenda amubwira ati ndagukunda shushu be undi nawe ati shushu be ndagukunda murumva ko rero ntabwo bigiye byoroshye hano kuri iyi mihanda. Sasa reka nigarukire nkomoza ku bijyanye na inkuru ya The Benny mubita Mugisha Benjamin cyangwa se Mugisha Benjamin rero yakomeje kugendera avuga atangaza ndetse n'ibindi binyakuru bigenda bitangaza ko agiye kora igitaramo hariya muri Sweden cyangwa se muri Sweden. Yo mujyu cya Sweden rero hateguye igitaramo kizitabirwa n'umuhanzi The Benny aho azagaragariza abanyaburayi ko no mu majyaruguru ubudasa bw'u Rwanda buri mu bijyanye no nihame by'uburinganire no guteza imbere umukobwa n'umugore. The Benny rero azarimba mu gitaramo cyo gutangiza igikorwa gihuza umugabane wa Afrika ndetse n'ibihugu by'amajyaruguru y'Uburayi yifashishijwe rero umuco na muzika. Igikorwa rero azatangira kuwa gatandatu tariki 23 Nyakanga 2022 nyo mu mujyi rero wa Uppsala muri Sweden. Hangare azatangira rero iki gitaramo rero ngaruka mwaka kizajya gihuza abanyafurika n'abakomoka mu bihugu bya Sweden, Finland, Denmark, Norway, Iceland. Intego rero y'ibi bitaramo ni ugusabana no kumurika umuco muri ibi bihugu. Iki gitaramo rero cyateguwe n'umunyarwanda utuye muri Sweden bita Blaise Nezimana binyuze mu muryango yashinze yitwa Afrika Knowledge.
The Benero azafatanya n'abahanzi bo muri Sweden barimo Joseph Nordini ucuranga gitari Martin Luteri Kintu ukomoka muri igihugu cya Uganda akaba rero atuye muri Sweden nitoro inya Inyaruguru n'icyabanyarwanda bacuye muri iki gihugu cya Sweden Nanone muri iki gitaramo hateganyije kumurikwa amashusho azagaragaza ahantu nyaburanga mu Rwanda ndetse no mu kugaragaza amahirwe yo gushora imari mu Rwanda hifashishijwe amashusho n'ikoranabuhanga. Umwihariko rero iki gitaramo nuko umuhanzi Beni yagituye abakobwa n'abagore bari mu bihugu by'Uburayi akazabaha urubuga rwo kugaragaza ko buri wese impano ye ayibitseho. Ahangaha rero Imana ati bazaba umwanya bagaragaze umwihariko w'ubuyobozi bw'igihugu cyacu ndetse n'ubushobozi bafite umwanya rero mbere muri Afurika uguteza umugore ku rwego rero rw'isi kikazaba rero gikurikiranywe n'abo mu bihugu by'Uburayi bw'amajyaruguru. Yakomeje avuga ko rero guteza guhuza abanyaburayi n'abanyafurika binyuze mu muhanzi n'umuco yabitewe no kumva afite inyota yo gufatanya na ambasade y'u Rwanda muri ibi bihugu ndetse rero n'abagenzi be b'abanyarwanda bahatuye bagukora igishoboka cyose ngo hamenyekane isura nyayo u Rwanda ndetse na Afurika. Yakomeje avuga ko rero uburyo bwo gufasha abanyaburayi kubona aho bahaha umuco nyafurika ni byiza byawo. Abanyafurika rero bagiye bagira ko bamenyekana ko badakunda umuco wabo. Rero The Ben amahirwe masa rero kuri ibi bitaramo ugiye gukomeza ugenda ukorerwa muri Sweden ugakomeza kugenda umera free sana. Reka nanone tunyarukire cyane ko witwa umugore wa Safi Madibo ubita niyo nizera Judith rero nawe ari umwe mu bantu ari kugenda bayitinga ku mbuga nkoranyambaga aho ari kugeza kugenda avuga ngo ari mu rukundo n'umugabo w'umusore w'umusirimu cyane. Aho byagiye bigaragara rero ko yagaragaye amusoma n'umusore rero w'umwetisi nawe rero ukomeza kugenda rero akundana n'uyu witwa niyo nizera Judith cyangwa se Judith Nionizia rero Judith yashakanye n'umuhanzi Safi Madiba ariko bakaba baratandukanye. Yahamije amakuru y'urukundo rwe n'undi musore w'ibigango nyuma yuko urukundo rwabo rwakizwe akadomo binyuze ku itangazamakuru. Ahangaha rero abinyujije kuri konti ya Instagram Judith yifashishije ifoto yafotowe mu minsi muri iyi minsi rero akimenyana n'uyu musore yasimbuye Safi Madiba rero akaba ari ifoto imugaragaza ari mu mugongo w'uyu musore bacuditse cyare maze yakesha amagambo rero yerekana ko yamwihebeye agira ati umwami wa cyangwa se my king. Nanone nyuma rero y'iyo foto n'aya magambo Judith yagiye yerekana andi mashusho adasanzwe bari kurya ubuzima we n'uyu musore. Hari naho rero muri bari mu mazi bagiye koga urumvikana ko rero uyu Judith rero akomeje kujya nawe agira byinshi bitandukanye akomeje kugenda avuga rero kuri uyu musore. Nanone amakuru yuko niyo nizera Judith yaba yarabonye umusore bahuza urugwiro nyuma yo gutandukana na Safi Madiba yatangiye kunugwanugwa Gicurasi 2022 bitewe n'amafoto uyu mukobwa ubwe yakwirakwiza ku mbuga ze nkoranyambaga akinana n'uyu musore ndetse ahandi bacuditse. Urumva ko rero ari ibintu byinshi bigiye bitandukanye biri kugenda bivugwa kuri niyo nizera Judith. Reka nanone tunyaruke twihuse cyane rero tujye kuri iyi nkuru yitwa Butela Knowless ndetse na Ishimwe Clement. Nyuma yuko rero bakomeje kugenda bavugwa ko Knowless yabashije kuba yagisha umuntu inama ati urugo urushako ruraniye uyu mu mama rero akamugira inama avuga ati komeza
urwaza rwaze cyangwa se nubona byanze uzigendere ahanga rero yagaragaye rero mu ifoto mu isura nshyashya ari mu gihugu cya Portugal ari kumwe n'umukunzi wiwe witwa Ishimwe Clement wamenyekanye nka producer Clement cyangwa se boss wa Kina Music. Anga rero rikamubwire ko uyu mu boss wa Kina Music yari we mugabo wa Knowless butera cyangwa se butera Jean d'Arc cyangwa se mukunda kwita Knowless akaba rero nawe ari umwe mu bantu rero bakomeje kugenda rero nabo bagaragara nk'inkingiza mwamba muri muzika nyarwanda aho yagiye azamura abahanzi benshi batandukanye murabizi ba Tom Close babaga muri Lebo yiwe Platin P Dream Boys abajyanye na ba Nengabo ba Christopher Neza ni bench bagiye bahanyura ubu ngo bariyo ba gahongayire nabandi bagiye batandukanye sasa rero umuhanzi gutya Knowless witegura gukira hanze indirimbo yise Tobora yatangaje ko rero abahanzi nyarwanda bashyigikiwe bagera kandi bakarenga no ku rwego rw'ubuhanzi baririmbye mu iserukiramuco ry'umuziki uzwi nka Afro Nation ryabereye muri Portugal. Nanone iserukiramuco ryabaye mu gihe cy'iminsi itatu ihuriza hamwe ibihumbi by'abantu baturutse mu mihanda yose bahatanana rero ibyishimo nyuma indirimbo zacuranzwe zubakiye ku mudiho wa Afrobeat hip-hop R&B na dancehall amapiano afro house n'izindi rero ryarimwemo kandi inacurangwamo n'abahanzi bakomeye cyane nka DJ kuva kwa mbere nyakanga kugeza kwa gatatu nyakanga barimo rero Burna Boy, Chris Brown, Wizkid, Megan D, Stellon, Benny Nana, C4 Pedro, CK, Daju, Diamond Planams, Inos Bilume, just Inos Bilume, Chams Inos B, Kiss Daniel, Wobita Coffee, Maître GM, GIMS, Wobita, Meters, De Jagaban, De Tenanaila Mare, Harikan Wobita Nele Sony, Fliesta, Wobita Nele Americano. Nino, Niniola, Obita, Pasaliu, Paralanking, Artu Bizi, Balikado Banks, Obita Lema, Luga, Shamion, Shazimoni, Obita Small Doctor, Techno, Miles, Tans, Obita Wende Cool, Obita Focaritiki, Obita Kabzad, Small, Obita Major League, DJ Major League, Mlamuzi, Obita DJ Mafoliza, Obita DBN Kogogo, Obita Dima Thuda, Jules, Obita Canon, Fela, Obita Mr. Jaziki, Obita Uncle Waffly, Obita Viglodin, Deten, Obita Young, Stana, Yabero, Mumuchanga, Wobita Playa, Dalosha, Beach, Muli, Ponti, Muti Nyao. Ayo ni mu bindi bice rero ubona none ryiye rero umuhanzi wita Butya Knowless bari kumwe rero n'umugabo we Ishimwe Clement. Rero Butya Knowless yabwiye inyarwanda.com ko byinshi yungukiye muri iri serukiramuco risanzwe rihuriza hamwe abantu bafite imico itandukanye mu bihugu bitandukanye byo ku isi atari abahanzi gusa ahubwo n'abaryitabira avuga ko rero akurikije urwego iri serukiramuco rigezeho hakozwe ibishoboka rikajya ribera no mu Rwanda ahasiga rero byinshi bigiye bitandukanye mu myidagaduro ndetse no mu bushabitsi no mu zindi mbuni zose z'ubuzima. Akomeje agira ati rero baba baturutse mu bihugu byinshi kandi bitandukanye ari na benshi cyane ku buryo riba yuko rero ikintu nka kiriya kibaye mu Rwanda turamutse rero tubonye uburyo bitegura cyangwa se wenda mu buryo bigenda bibera ahantu hatandukanye bikaba byabera mu Rwanda
kwahungukira ibintu byinshi cyane ku buryo by'imyidagaduro ndetse no muri business muri rusange byabaye abantu henshi mu nzego zitandukanye murabyumva ko rero Knowless rero yakomeje agira ati abafite impano zikomeye ku buryo ntekereza yuko bashyigikiwe cyane ku buryo rero abahanzi b'abanyarwanda bashyigikirwa ku buryo nanone abantu bose baba bari bashyigikiwe n'abantu b'iwabo baraboneka mbere rero nuko kugera kuri iriya ntera rero ribanza riba rero nibaza yuko rero nkurikije uko izi mpano z'abanyarwanda n'abaririmbyi bari ku rwego rushimishije ikabura rero naho kubera kugira ngo bagere ku rubyiniro nka ruriyo urumva ko rero ari byinshi bitandukanye rero uyu muhanzi witwa Butera Knowless yakomeje kugenda avuga rero ku byanjye n'irisa cyemezo yitwa Afflonation avuga nanone ko uyu muhanzi kazi rero ari kwitegura gusohora indirimbo yitwa Tobora avuga ko rero ashobora kuyishyira hanze mu mpera z'icyumweru cyangwa se mu ntangiriro z'ikindi cyumweru kiri imbere n'indirimbo iravuga ko yihariye bitewe n'ubutumwa ikubiye muri iyi ndirimbo murabyumva ko rero ari ibintu bigiye rero bidasanzwe kugenda rero witegura irushirayukiramuco nk'iringiri ariko ukabasha kuba wagira isomo runaka uba wakuramo ryagufasha mu buzima cyane kamubwira ko rero amakuru menshi iyo abari akagaruka no ku isomo TV ni entertainment ni football cyangwa se sport ndetse n'andi makuru atandukanye n'ibigegeranyo n'ibigano bigiye bitandukanye wakomeza kugenda uhuza nabyo ukagenda ubona ubwiza buturuka mu bundi komeza rero ugenda ubana n'isomo TV komeza kugenda umera fresh sana ubundi ubashe kugenda ugira amahoro y'Imana reka twibutse ko nani ushaka kuba wagura aba subscribers wagura views, likes, comment, wagura ba followers kumbuga zose zigiye zitandukanye aduhame kuri 0-7-8-8-8-8-8-8-8-8-8 ubashe kugenda wateza imbere imbuga nkoranyambaga zawe turazikubakira ubushuka ubundi ukabasha kugenda ukorera amafaranga kumbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye byose ni ku giciro kiri ku rwego rwo hasi ugenda uhererwaho izi serivisi komeza rero ugenda ubana natwe amahoro n'imigisha komeza kugenda abana nawe